uyu munsi mu ijambo rya hindura ubuzima tugiye kugaruka kuri uyu mugabo yitwa Nduwimana Jean Paul azwi nka Nopuja niwe waririmbye indirimbo murabeho ndagiye n'umwana wa gatatu mu muryango w'abantu umunani barimo babiri bitabye Imana yavutse ku itariki 7 z'ukwa munani mu mwaka w'1983 yavukiye mu karere ka Rusizi mu murenge wa Gitambi n'umuhanzi umwanditsi w'indirimbo ikinamico n'ibitabo ni rwiyemezamirimo akaba n'uharanira imibereho myiza y'abatishoboye ava mu muryango w'abakristu mu itorero rya ADEPR uretse ko afatwa nk'utagira idini kuko si ryo yubakiyeho yemera Imana ahageze hose basenga arasenga amadini ayafata nk'inzira nziza ku ruhande rumwe ndetse n'inzira yo kuyobya bamwe ku rundi ruhande agize imyaka 3 yagiye kurerwa na nyirakuru mu murenge wa Kamembe ho muri Rusizi akurira mu biganza bya ba nyina wabo yarakiri muto birumvikana ba nyina babo rero bari abasilamu kazi niho yagiye rero asirimukira ku buryo n'abantu benshi kugeza n'ubu ngubu bumvaga ko ashobora kuba ari umusilamu mama we yabaye muri korali guhera kera cyane akibyiruka yakomaga ingoma muri korali ubanza ariho Nduwimana Jean Paul akomora ubuhanzi yakuze yumva nyina aririmba ajya mu marepetisiyo muri korali Nopuja nawe akajya ku rusengero cyane kureba imyitozo y'umubyeyi we aho ngaho nyine ku rusengero rwa ADEPR aho bari batuye umunsi umwe mu rugo iwabo baguze radiyo ya kaseti noneho mama we aza kujya mu cyumba cye yifata amajwi aririmba zimwe mu ndirimbo baririmbaga muri korali byatunguye Nopuja ahita yumva nawe azagira ikintu akora n'ubwo nta nzira yabonaga yazabinyuzamo yize primaire ku bigo bitatu bitewe ahanini no kutumvikana n'abarimu avuga ko aho yanyuraga hose abarimu bashakaga kumukandamiza mu magambo yigeze kumvikana agira ati ahitwa ecole primaire Shara nahavuye nyuma yo gufukamishwa no kwikorezwa amatafari yararemereye cyane nabonye ari akarengane cyane mpitamo kuyakubita hasi numvaga mvunika cyane mwarimu yanangiye raporo bahita banyohereza ahitwa muri ecole primaire Hangabashi aha naho nasanze umwarimu wari wabeshywe ko aho mvuye nananiranye nyamara mbeshyerwa yakunze kumukubita inkonji ndetse akanamukubita protecre hanyuma birangira avuye aho ngaho ajya ahitwe ecole primaire Gakenke ari naho yarangirije primaire nubwo ari umuririmbyi ukomeye mu masomo yangaga cyane harimo iryo kuririmba muri primaire yagiraga isoni cyane ku buryo abangamirwaga cyane no kujya imbere y'abanyeshuri cyangwa imbaga gusa muri we yumvaga azakora ikintu gikomeye cyane ariko cyiza igihugu cyose kikakimenya amashuri yisumbuye yize muri Esir Cyazo mu karere ka Nyamasheke ahazwi nko kwa Directeur Abidan Secret Superiore yiga muri Air Venendezi naho University ayiga muri Kigali Christian University mu bijyanye na Mascom nubwo yahavuye adasoje amasomo isomo yize rya Esclavagisme na Commerce Triangulaire ryabaye imbarutso yo gutangira kugira intekerezo zo kuba yaba umuhanzi akaririmba ku karengane Afurika yagiriwe hanyuma Munyenshoza Dieudonne niwe wamwishyuriye studio indirimbo ya mbere yitwaga Birababaje yavugaga kuri Jenoside yakorewe Abatutsi iyi ndirimbo yamufunguriye amarembo ituma abantu bamumenya nk'umuhanzi abagabo barimo Jean Pierre Turatsinze wari meya wa Rusizi na Jean Jacques n'umuremyi wari directeur w'ikigo cya Yavezeho bagize uruhare rukomeye cyane mu kumushyigikira muri muzika ye Imana ibahe umugisha n'iruhuko ridashira kuri ubu ngubu ni founder na director w'umuryango utari uwa leta witwa Necessary Generation ya ni umuryango yashinze muri 2008 uharanira imibereho myiza n'iterambere rirambye ry'abana n'urubyiruko akaba kandi na Rwanda Country Director w'umuryango mpuzamahanga witwa One World Citizens wita ku iterambere ry'urubyiruko rwose rwo ku isi ikindi ni CEO na founder wa Country Records ikorera i Kigali na radio yitwa Country FM ikorera i Rusizi amwe mu magambo rero ya Nduwimana Jean Paul niyo nifuje kubasangiza kuri uyu munsi
yahindiye benshi binyuze mu bihangano bye. Nawe umva inzu y'ibitabo yahindura ubuzima bwawe. Uyu mugabo yaravuze ngo abanzi nibo bantu ba mbere b'ingenzi mu buzima bwacu. Nibo batuma tugenda mu isi nk'abari mu itongo rya ba muka data. Akenshi imyanzuro dufata ihindura ubuzima bwacu. Iyo myanzuro tuyiterwa no guharanira kuvuguruza iby'abanzi bacu batwifuriza. Uyu mugabo yaravuze ngo amafaranga ni meza cyane, ni ingenzi ariko ni na mabi, kubera ko niyo soko y'amarira mubona yuzuye isi. Yaratinyutse aravuga ngo amafaranga arutwa n'ibiryo. Uyabuze wabaho ariko utariye wapfa. Buryo umuntu afite ibyarya abanye neza n'abagenzi be, yubaha Imana, amafaranga yaba ashaka y'ikikoko. Yaravuze ngo amafaranga ni propaganda twashyizwemo yo kumva ko ifaranga ari byose. Aranavuga ngo niba amafaranga atakurinda gusuzugurwa, akaba atakurinda kurwara, akaba atakurinda gupfasha cyangwa gupfusha, ayo manyagwa wayita ameza gute? Niyo mpamvu agira ati bisaba ubugenge gutunga amafaranga kugira ngo akubere isoko y'ibyiza abatayafite babonamo abayafite. Uyu mugabo yaravuze ngo hejuru y'Imana yaremye umuntu, burya ibiryo byagombye kuba ikindi kintu cyo gusengwa, ariko ngo nibikabeho. Aranavuga ngo uzabicunge neza kuri iyi si, igihenze n'ubuzima nta giciro watanga ngo butagucika. Yaravuze ngo burya abantu bakwanga ntacyo mupfa, bakanagukunda ntacyo baguca, na formule yo kunezeza bose iravumburwa. Yaranavuze ngo urupfu ni ishuri, ni kaminuza iruta izindi zose, buri wese yigamo ku buntu, ariko bikarangira abanyeshuri bose batashye uko baje. Urupfu ni inkoni ikubita bose, ni imvura inyagira bose, ni umwarimu twigisha ko ibyo turuhira byose bifite iherezo. Gusa kubizera Imana, urupfu ni inshuti nziza itwibutsa gutegura hakiri kare ubuzima tuzabamo ubuziraherezo. Aranavuga ngo urupfu kandi ni igikangisho ku bigwari, abagome n'abanebwe. Ya burya abibwira ko bafite imbaraga n'ubushobozi bakangisha urupfu abo barusha izo mbaraga. Burya umuntu kwishe nta kindi abakoze uretse kukwihutishiriza iminsi gusa. Niyo mpamvu aricyo cyaha gisuzuguritse kurusha ibindi. Wisha umuntu kandi nawe ejo cyangwa ejo bundi uzamusangayo. Burya umuntu wica undi kubera ishyari, urwango, wamusize ubwenge bw'imitekerereze ye, impano ye, igikundiro afite, uwo nguwo aba areba hafi cyane, kandi nawe ajya amenya ko iherezo azapfa bubwa. Uyu mugabo yaravuze ngo wabishatse wakira, wanabishatse wakena. Iyo wumva ko hari akazi utakora gasuzuguritse bitewe n'uko wumva uri igitangaza cyangwa uri umuntu wo ku rwego rwo hejuru, uba uri umukandida mwiza w'ubukene. Aranavuga ngo amahirwe aterwa n'imbaraga washyize mu byo ushaka kugeraho, naho ibyo bita umwaku n'ingaruka zo kutuzuza inshingano. Iyo ukoze ukiyuha akuya bikakugira umutunzi witwa umunyamahirwe. Mu gihe udahagurutse ngo ukore, upfure umutindi, bikitwa ko wagize umwako. Iyo uronse nabwo ugasesagura ugakena, bavuga ko wahuye n'umwako. Mu gihe wizigama neza byari kuguhindurirwa inyito ukitwa umunyamahirwe. Niyo mpamvu nta mahirwe n'umwako bibaho, byose biva mu kubiharanira. Uyu mugabo yaravuze ngo uyitunze urijuta bagatabara, ariko waba ukennye wataka bagahunga. Aranavuga ngo igihe ni umutoza mwiza w'uko gukora ari nonaha, ejo haba ruhabonye. Uri igisobanuro cy'ibyo ukora mu bihe bitandukanye n'uko uri igisobanuro igihe kiguha. Uyu mugabo yaravuze ngo igitera benshi guta igihe ni ugukomeza kwizera ko bakigifite, kandi mu by'ukuri igihe nyacyo ni nonaha.
na gihe nyacyo uzabona na gihe ufite na kindi gihe ufite uretse none ndui mana Jean Paul yaravuze ngo wishike intege none insinzi yawe ishobora kuba irejo aranavuga ngo niwasubira inyuma ngo uhindure itangiriro ariko wahera aho ugeze ukagiye niherezo yaravuze ngo message y'urukundo uko yaba nziza kose ni ya roti ya konti yawe ishyizweho amafaranga aranavuga ngo ubutunzi dufite tutazi twirengagiza ugasanga twiruka ku bidafite agaciro n'uyu mwuka duhumeka yaravuze ngo nubwo nakiruta kubaho utinda ku isi ukababara cyane wayinyuraho unyaruka ukaruhuka byinshi uyu mwuga yaravuze ngo kugira amafaranga menshi siko kugira ubwenge ni nko kugira umutwe munini ukabura inama nzima yaravuze ngo wambuza gutaka ariko ntiwambuza kubabara aranavuga ngo wanga guhinga hafi ukajya kwiba kure amahirwe burya abari hahandi hafi iwawe urayata ukajya kwandavurira kure ibyo ndi bavuga ngo usiga umugeni wa bugufi ukajya kuzana icyomanzi ugikuye kure ubicunze neza wasanga aho hafi yawe hahora amahirwe utabara hanyuma ndi Imana ya Jean Paul yaravuze ngo mu myaka yose nabayeho kuri iyi si n'izi somo rikomeye cyane burya ushobora kuba umugome ukabyara marayika cyangwa se ukaba marayika ukabyara ishyano aranavuga ngo iyo utewe n'utazi ubyakira uko ariko iyo utewe n'uzi ubyakira ukundi yaravuze ngo umutima wanjye wamenyereye gutenguha nawo nizeye niyo mpamvu nize gukora byose mfatanyije nanjye gusa ibyo mbabwira ngo iyo abantu bawe bakweretse kwihugiraho wiga kubaho utabafite uyu mugabo yaravuze ngo umuntu si uko ariho umuntu n'ibyo akora aranavuga ngo nize guceceka atari uko mbuze ibyo mvuga nize kutavuga atari uko mbuze umunwa nize guhama hamwe atari uko mbuze amaguru nize kutarira atari uko nababazwa nize kuba uwo nariwe kuko nasanze isi idafite umwanya wo kunyumva no guha agaciro ukuri kwanjye ngenda nigengesera nyihungira kure ngo hatejo itandeba igitsure twahuza amaso icyaha kikanjyaho yavuze irindi jambo rishekeje ariko rinakomeye iyaba icyizere tugirira banki tuziha amafaranga yacu aricyo zitugirira zituguriza iyo tuziyambaje byatuma ndekeraho guca imanza ko kuri iyi si hari abahenda abandi ubwenge uyu mugabo yaravuze ngo benshi mu bandwanyije n'abaneza imitego mitinde nasanze icyo bahuriyeho bose ari ubunebwe no kudatekereza cyane aranavuga ngo kwitwa umutunzi ntabwo ari bya buri muntu biragoye ni nko guhitamo gupfa kandi no kubaho ubyemerewe yaravuze ngo amafaranga n'ubusa imbere y'inzozi mu gihugu cy'abareba kure ariko nanone inzozi nziza n'ubusa imbere y'amafaranga mu gihugu cy'injiji yavuze ijambo rikomeye ku Rwanda ngo nabujije burenze ubwo kubyarwa n'igihugu kikagwigisha na kaminuza ukaziga ariko ejo ukaba mu ba mbere mu bakibangamira ukaba uwa mbere mu bakigambanira abagisahura n'abagisenya injiji nk'izo zize ni nyinshi kandi tubana nazo no mu batuyobora zirimo u Rwanda si urwurimo u Rwanda ni urukurimo aya rero ni amagambo yavuzwe na Nduwimana Jean Paul Nopja iki ni igice cya mbere cy'amagambo yavuze iri jambo ryagucitse duhurire kuri channel yanjye ya YouTube -TV genda ukore subscribe tujye tubana buri munsi acaho ijambo ryahindura ubuzima ku isaha 12 z'umugoroba